usanga umuntu murambagizanya ukabona n'umuntu uri ukurenze ukabona urishimye cyane ukavuga uti uriya icyo yambwira cyose nagikora ugasanga ubaye sumi cyangwa sumize kuri we mu bintu byose ku buryo n'ibintu bibi akubwira wemera ukabikora kubera ko umukunda ku buryo n'ibintu wumva bitajyanye no kwizera kwawe cyangwa no kwemera kwawe ukumva wakwemera ko ukemera ko mubikora kubera yuko wowe umukunda udashaka kumutakaza. Ndashaka kukubwira ko ire ari ikosa rikomeye. Mwaramutse neza rero bakundwa, umunsi mwiza. Ndizera ko murushijeho kugubwa neza, ubuzima bubaryoheye. It's weekend, umunsi mwiza. Uyu munsi rero by'umwihariko nifuzaga ko tuganira ku kintu gikomeye, ikosa rikomeye abantu bajya bakora mu rukundo. Usanga umuntu murambagizanya ukabona n'umuntu uri ukurenze ukabona urishimye cyane ukavuga uti uriya icyo yambwira cyose nagikora ugasanga ubaye sumi cyangwa sumize kuri we mu bintu byose ku buryo n'ibintu bibi akubwira wemera ukabikora kubera ko umukunda ku buryo n'ibintu wumva bitajyanye no kwizera kwawe cyangwa no kwemera kwawe ukumva wakwemera ko ukemera ko mubikora kubera yuko wowe umukunda udashaka kumutakaza. Ndashaka kukubwira ko ire ari ikosa rikomeye. Ntabwo umuntu uko umutwaye bishira, uko umutwaye niko ahora. Nuvuga ngo nimuramuka munagize amahirwe yo kubana, kuko igihe mukirambagizanya kenshi nibwo bimera gutyo, mwamara kubana ugakomeza ukomeza urisumiza kandi hari aho bigera ukaba utagishoboye kubyihanganira. Icyo gihe utagishoboye kubyihanganira bikreya conflict hagati yanyu, agatangira kubona ko wahindutse, wabaye umuntu mubi utamukunda n'ibindi, kandi mu by'ukuri ari we uri kuguhemukira atari wowe kibazo. Aha rero nifuzaga kuganira cyane cyane n'abagore n'abakobwa, kuko nibo bakunda kugwa muri iryo kosa, nibo bakunda kugerwaho n'izo ngaruka. Usanga abagore n'abakobwa aribo bantu ba mbere bemera byose, baca bugufi. Guca bugufi ni byiza ku mugore, umugore suvugira hejuru, sutera amahane, umugore sugira gute, ariko ashaka ubundi buryo bwiza bwo gusobanuramo ikibazo cye ku buryo bitari buteze ikibazo. Ni ukuvuga rero ako kantu ko kuba wakwemera buri kintu cyose, buri kantu kose gashobora kuguteza kuzabaho ubabaye ubuzima bwawe bwose, kandi warabibonye mbere. Hari ikintu kimwe nabonye, umuntu muzabana kenshi akora amakosa, cyangwa se umuntu ukunda akora amakosa wowe ukayafata nk'ayoroshye, hanyuma mwazamara kubana ugatangira ukiramanta uti urabona umugabo wanjye mu inzoga, njye namushatse nzi ko bizashira, none ntago yigeze azireka. None se niki kikwemeza ko umushaka? Niki cyakwemezaga ko azazireka? Kuki se wakundaga gutekereza ko azazireka? Bivuga ngo kureka inzoga wari ubizi ko azinywa, wagombaga no kumushaka ubizi kuzihanganira izo nzoga, yataye asinze agenda kambakamba ukabyakira. Igihe bitabaye ibyo, wowe ubwawe uba warafashe decision, ukimara kubona ibimenyetso ugahita umureka hakiri kare, kubera ko kumureka niyo yari opusiyo yonyine yashobokaga kugira ngo ubashe kuzabaho wishimye. Niba udakunda inzoga, naho ubundi niba ubona inzoga ntacyo zigutwaye, genda mu bane, ariko ntuzigere wiramanta ngo wabonye anywa inzoga ngo hanyuma ngo wibwira ko bizashira. N'igihe rero murambagizanya ni nako ugomba gutekereza. Igihe hari amakosa runaka umuntu wawe agenda akora, ibintu agushoramo, ibintu akujyanamo, ibintu wumva bitajyanye n'ibyo wiyumvamo, kandi ukemera ukabikora kugira ngo ukunde umushimishe ngo hato utamutakaza, amaherezo uzamutakaza. Nutanamutakaza mu buryo bwo gutandukana, uzamutakaza mu buryo bwo kumurambirwa no kureka kumukunda no kureka kumwihanganira igihe nikigera. Aha rero niwo mbwira abantu, kenshi nkunda kubwira abantu ngo take your time, banza witonde, ukore back,
use n'usubira inyuma gatoya mu rukundo we kwimariramo mu muntu mu gihe ubona utwo tuntu twose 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 duhari ugomba kubanza kudufixing umuntu natabasha kwiremamo ko agomba guhangana na kamere ye cyangwa n'utwo duco duto duto yagiye yitoza ntimuzigere mujya kubaka urugo kuko numara kugera mu rugo noneho zange soze zizakora ibibisyon zize ahagaragara noneho uburu kubikemura uburu kubigenza kandi ari wowe wagize ute wabirebye ukabibona ukananirwa kubifataho icyemezo hari abakobwa benshi usanga umukobwa afata icyemezo akavuga ngo uriya musore ahujya umutakaze ndemera turyamana Wow. Nta kosa ribiribaho nko kuryamana n'umuntu ugira ngo utazamutakaza. Kuko mwaryamana mutaryamana niba ari uwo kugenda zagenda. Mwaryamana mutaryamana hagari cyo kizatuma gukunda. Mwaryamana mutaryamana hagari cyo kizatuma akumva ko ugomba kumubera umugore mwiza. Kuko umugore ntabwo ari ikintu umuntu yumviriza like ni nk'imineke wenda ngo wumve ko ihiye ni nk'urwagwa wumva ko rwahiye neza oya umugore ni ikindi kintu umugore arubahwa umugore ni indangagaciro umugore ni urukundo umugore ni nabigereranya nk'amata kugira ngo utayabogora nabigereranya nk'amata ryoshye uvuga uti aya mata cyazama ntazashire niyo mpamvu umugore rero atari umuntu batestinga ku muburiri ngo banze umve ko muburiri biryoshye cyangwa bimeze gute cyane ko ibijyanye no muburiri bidepanda kuri wowe mugabo ahanini uruhare runini ni wowe rufite kuko ni wowe initiating umugore ukagenda umukundisha ibyo bintu ku buryo nawe agera ku rwego byiyumvamo cyangwa se abikunda ariko bitabaye ibyo wijya kumva ko umugore uzabanza kumwumva isararyoshye sarabishye abagore bose ni kimwe biterwa n'umugabo ubabaniye uko ababani kuko ushobora kubona umugore ahangaha byaranze ariko yagera muri rugo yagera ku wundi mugabo ugasanga ni byiza cyane barishimye kandi bari hapi. Nuvuga ngo ikibazo ntabwo yari umugore ikibazo yari umugabo bari kumwe aha rero ye aha rero icyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo wikwihanganira kugenda wemera ibintu utemera ngo kugira ngo uwo muntu muri kumwe atakwanga niba ari uwo gutandukana nawe muzatandukana byanze bikunze ntacyo uzakora kugira ngo umugumane niyo mpamvu rero ibyiza byaba ko wowe ubu ugomba kuba we uriwe nta kwimaska nta kwemera ibintu utemera nta kugira gute kugira ngo ubashe kugendanamo neza n'uwo muri kumwe kandi umubwiza ukuri umubere veridike umubwira uti sheri ibi ngibi ntabwo njye mbikunda ibisimbishaka udatinye ngo azakwanga nakwanga azagende kuko he is not yours ntabwo ari uwawe cyangwa she is not yours abagore nibo bakunda kugaragaraho iyi defo abagore n'abakobwa ni usanga hanini bakora uko bashoboye ngo bakunde ba praising their men before they get married or before they get engaged ugasanga umuntu mbere yuko mushakana wowe urisumi kuri we arahamagara ati Satan ungezeho kandi urabizi neza ko Satan utarabona uruhushya ku kazi nta nirengagije kufita akazi nta natekereje kufita akazi ahubwo ahisa kubwira ati Satan ungeze watinda gato agatangira kugutuka agatangira kubwira nabi nta tekereje ibibazo byose wanyuzemo kugira ngo ubumugezeho noneho ibyo kugira ngo bizaveho nuko umweruru ukaje umubwira ati stop no Satan ntabwo ndi we mbonetse niba ari gahunda turi bukore turayikora isaha izi n'izi ni cyo gihe mbonekera igihe ubona harimo flexibility yuko bibuze kugukundira mu wundi buryo nabwo ukamubwiza ukuru kamubwira utoke ndabona nta kibazo hari ya Satan twabikora hanyuma igihe ubona ugiye gukererwa ukamuhamagara ukamubwira sheri ihangane ho gato yandacyari ndabona bigiye gufata iyindi minota 20 cyangwa se 30 ndaba nkugeze ariko ntabwo ugomba kugendera kuri gahunda ijana ku ijana umuntu agutegetse byako kanya ukemera ukajya wisuma tukemera ukajya wikurura wirukanka cyane kugira ngo ukunde wikonforme kuri volonté ze ku bushake bwe ni ukuvuga ngo agomba kugira ubushake bwe ariko nawe ubushake bwawe akabuha agaciro akakubaha akamenya ko nawe ufite besoin zawe kandi ufite ukubyumva ufite igitekerezo watanga kuri ibyo agatangira ukamuha iyo room yo guhinduka yo kumva ko ibintu byose utari ndiyo bwana kubera
ko plus ukomeza kugenda wisumeta ku muntu cyane plus bigenda biguteranya nawe bigatuma rimwe na rimwe wemera ibintu udashoboye gukora noneho bikaza kubateranya akaza kubikugarura kubwira ate se ko wari wabyemeye kuri ubikore kubera iki utabikoze itsindi rero abagabo noneho bo iyo aribo bagezweho ni yindwara iki kibazo iyo kibagezeho bo gisya kitanzitse umutipe iyo atereta umukobwa umukobwa akaba ari umushyira kuri condition ze regularly akajya bari gukubwira ndashaka 100,000 waba utaribonye agatangira akagutera stress akakubwira ibindi icyo gihe ugiye mu kaga gakomeye cyane nivuga ngo umugabo agomba guhora iteka ari gukontrola situation mu gukontrola situation ntibivuze ko agomba kwirengagiza ibyumviro by'umugore cyangwa se kwirengagiza ibyumviro by'umukopine we ntabwo agomba kwirengagiza ko uwo mukopine we cyangwa uwo mugore afite ijambo rya nyuma kubiri gukorwa nawe ararifite kuko ibikorwa byose bimukorerwa nawe agomba kubigira mu ruhare ariko umugabo still agomba kugumana rya jambo rya kigabo niyo mpamvu rero igira umugabo noneho wowe umugore akaza ubu akagira icyo kintu cyo kukumanipulatinga akagutegeka ikintu runaka akakubwira ikintu runaka mukora iki niki iya ya kudomini kaba kabaye ubwo biba byabaye ikibazo nduvuga ngo niyo mpamvu ugomba gutangira gukontrola ibitekerezo byawe igihe undi muntu akontrola ibitekerezo byawe hazamo ikibazo rero mu gukontrola ibitekerezo byawe harimo nuko decisions mugenda mufata buri wese muziganiraho umwaga akemeza ibi n'undi akemeza ubwo nibwo buryo bwiza bwo gushobokana n'umuntu mukabasha kubana neza mwubahana mukundanye kandi mukabasha no gukora ibintu mwatekerejeho naho ubundi bitabaye ibyo muzisanga umwe ayoboye undi n'undi ayoboye undi noneho usange umwe aragendera mu kigare cy'undi n'undi mu kigare cy'undi bize kugeraho baze guhura n'ingorane imbere nuvuga ngo rero mu kubana n'umuntu ufite personalite igoye noneho ho wabigenza uti icyo gihe uwo muntu muri kumwe igihe afite personalite igoye ntago bisobanuye ko umuretse ahubwo wowe umwe umubwiza ukuri ukamubwira ibintu ukubibona umubwiza ukuri ukamubwira ibintu ukubibona icyo ni icyambere iryo ni itegeko rya mbere abantu bagomba kubwizanya ukuri ukamwereka ukuri kwawe ukamubwira uko ibintu bibona ntushake kubica ku ruhande ntushake kugira ngo uce bugufi kugira ngo umuntu utamubabaza cyangwa atarakara oya mubwiza ukuri kandi umumenyereze kumubwiza ukuri kuva mwamenyana kugeza mutandukanye ni ibintu ugomba kumumenyereza kuva mwamenyana kugeza mutandukanye ni ukuvuga ngo icyambere ugomba kumubwiza ukuri iteka ryose icya kabiri no kuvuga ngo ujye uba uri positive wimagine ibyiza kuruta ibibi kuri we kuko nubwo hari biri yari gukora bishobora kuba bitakunejeje ariko we never know twebwe uwoshobora kuba uri kumutekerereza atari ko we abibona ukaba ufite point yawe ariko we atari ko ayibona ikindi gerageza kumwumva ujye wibuka neza ko buri wese muri twebwe afite amateka ye afite aho yaturutse afite uko yarezwe afite uko yabayeho uko kuntu wabayeho biraguherekeza no mu rugo wubatse birakubakira cyangwa bikagusenyera niyo mpamvu iteka n'iteka ugomba gukontrola amarangamutima yawe ariko ukanagerageza kumva uwo muri kumwe ukandestanding ukamusobanukirwa ukamenya ko ibyo yaciyemo ni amateka kandi ukwiriye kumufasha kugira ngo azakire ibikomere byayo gerageza rero kumwumva gerageza kumuha umwanya wo kwisobanura gerageza kumuha room yo kukwereka ko mu byukuri ibyo utekereza bishobora kuba atari ko kuri kuko bitabaye ibyo byazanavamo ko mushobora kugira gutya ugasanga murashwanye cyangwa muratandukanye kandi urengana no kuvuga rero ako nako mukamenye hanyuma rero ikindi ishyiraho imirongo ntarengwa nubwo ngo imirongo ntarengwa ntuzamubwira uti rero sheri njye nukora ibi nugira utya nzakwanga cyangwa tuzatandukana oya imirongo ntarengwa ishyirwaho ite imirongo ntarengwa umuntu ayishyiraho utangira kugenda wereka umuntu ko iki n'iki yakoze niba atari cyiza mwereka ukuri mubwize ukuri uti kisingishaka ntago ngikunda wanambabaje rwose abibone ko bidakwiriye ko n'ubutaha zongera gukora icyo kintu ako ni akantu kambi kazatuma izo rules zawe uri gusettinga agenda zimenyera iyo niyo mirongo ntarengwa umuntu azagenda amenyera umuntu akugezeho yasinze urabirebye biragutangaje ariko ntuvuze oya mwereke ko izo nzoga utari muri gahunda yazo
umwereke umubwize ukuri, mubwire uti jyewe ntabwo nshaka izi nzoga zituma umuntu asinda akagera kuri uru rwego, nta gahunda mfite na n'ibyo bintu rwose. Ejo nazaseba nkanduza izina ryanjye kubera wowe, uhita ufata icyemezo rwose use n'umukatiraho gato kugira ngo umwereke ko ibyo bintu utabirimo. Iyo niyo mirongo ntarengwa. Ubutahaza ajya kunywa najya gusinda vuga ati biranteranya na sheri, afata icyemezo avuga ati hoya. Ubuta wenda ugize utya ubona umugirlfriend wundi yamuterese baganiriye, ntago nkubushije mbushisha abantu kugira izindi nshuti, ariko bagomba kugira imirongo ntarengwa y'ibyo baganira naho bageze. Igihe baganira ibindi birenze ibyo bagakwiriye kuganira, bigomba kuba ari ibintu bidashobora kugira gute kugera kuwo bakundana cyangwa se kuwo bashakanye, kandi ukabirimitira hafi bikiri hafi bitari byagera kure hashoboka. Rero igihe wowe ubibonye mukundana, ugomba kumwereka ko ibyo bintu bitakunejeje namba, kugira ngo n'ubutaha abone isomo ry'uko ibyo bintu atazabyongera. Sinkubwiye ngo ujye kurwana, sinkubwiye ngo ujye gutukana, sinkubwiye ngo ujye gutongana, ahubwo ndakubwira ngo mwereke amarangamutima yawe y'ukuri ko ibyo bintu bitakunejeje. Nabona ko bitakunejeje nawe azabireka, nabona ko bitakunejeje ubutaha najya kubikora azatekereza avuga ati no, ntabwo bino bintu byashimishije shiri, ubutaha nanjye ninongera kubikora ibintu bizaniranya nawe. Afata icyemezo rero avuga ati no, ibi ntabwo nzongera kubikora. Uko niko basettinga imirongo migari ntarengwa hagati y'abakundana. Abakundana bagomba kugira iyo mirongo, ukabizi ngo runaka sinshobora kumubabaza, runaka sinshobora kumubabaza kubera ko arabyanga ibi ntabikunda. Urakoze cyane. Ikindi mugirire impuhwe, mugirire impuhwe. Girira impuhwe uwo mukundana. Girira impuhwe uwo mukundana. Ashobora kuba afite karakita mbi, ashobora kuba ari kukugishaka kukujyana mu bintu bibi. Mugirira impuhwe, ariko kumugirira impuhwe ntibivuze kwemera ibyo bintu ari gukora. Oya. Just mwereke ko ibyo bintu utabishyigikiye, ibyo bintu utabirimo, ariko noneho umwereke ko unamukunda kandi uri kumwe nawe. Nuvuga ngo ibyo bizagufasha gutuma ubasha gusporta karakteri mbi y'umuntu, ariko ukanamukosora, ukamwerera imbuto, ukamwereka ko ibyo bintu bidashoboka. Erega umuntu ujya wibuka ko nubwo mwakundana mugatandukana, nta gisobanuro kivuga ko mutazakenerana mu buzima. Niyo mpamvu umuntu niba muri gukundana ntibisobanuye ko muzabana, ariko muzatandukana neza, kandi uzabe waramugiriyeho umugisha nawe azabe yarakugiriyeho umugisha. Umugisha rero wa mbere uzamugiriraho ni uko uzamwereka inzira nziza, ukamukosora, akagira inzira nziza y'ubuzima anyuramo kubera wowe. Akajya avuga ati ibi bintu ni sheri wabinje, ibi bintu ni sheri wabintoje, ibi bintu ni runaka, naho mwaba mutakiri kumwe akaba yarashatse undi cyangwa barabanye n'undi, akazajya ahora yibuka ko hari icyiza runaka agukesha, ibi byiza runaka agukesha. Uwo niwe muntu wa nyawe, uwo niwe mukopine wa nyawe, uwo niwe musore wa nyawe wo gukundana nawe. Naho ibidetermina ko muzabana byo bizaza imbere. Kugira ngo ubashe rero kubigeraho, ni ukubanza kwitoza nyine iyo mico myiza ndimo ndababwira. Rero aya ni amakosa kenshi abantu bagwamo, ugasanga umuntu arashaka kukubindikiranya akakujyana mu nzira ze, akubindikiranyije vuba vuba. Nk'umusore ashobora kukumvisha ko ngo urumva ubuzima mbayemo bwa gisore, mbankeneye umuntu, mbankeneye umfasha ibi, mbankeneye umukorera isuku, mbankeneye umuntu dukundana turyamana, ko bitabaye ibyo nazamuca inyuma nkajya njya hanze. Urumva tugomba kubaho nyine n'ibyo ngibyo tubikora kugira ngo ntaguca inyuma, kugira ngo ntazifuza abandi bakobwa, hari n'abandi baza kuntereta nshobora kugwa mu mbaraga nkeya nkabemera. Ati rero ugomba kujyuza nyine tukabikora. Ndifuza kukumenyesha ko ibyo bintu nubyemera ingaruka zizaba nyinshi. Nubyemera ni wowe ubwawe uzaba uhomba. Wibyemera, wikwemerera umuntu ko agutwara uko ashatse ngo niki niki. Niba adashoboye kwikontrola ubwe yakontrola se akazi akora, niba adashoboye kwikontrola ubwe yakontrola umudugudu, yakontrola se division runaka azayobora mu kazi, ntibishoboka. Agomba kwiga kwikontrola ubwe. Ntabwo abakobwa bazamuterita ari bo bavuze ko bazaryamana, ntabwo igihe uzaba udahari ari uko bivuze yuko azacikwa akajya guca inyuma. Oya, ngo ni uko udahari. Oya, wikwemera ibintu just byo kubyemera, ahubwo muyobore umwereke ko ibyo ngibyo utabishaka, kandi umubwize ukuri. Nagwa mu ngeso ze umureke, uzakomeza ubona undi uri responsable wemera gufata icyemezo akavuga ati ndakora gutya, ndakora gutya.
ndabakunda cyane rero reka nsoreza aha nizera ko mwese mwabashe kumva idea yanjye Imana ibarinde ndabakunda cyane.